Nanone rero ni uburyo bwa kabiri ushobora gukora simukadi yapfuye netiwaka muzi ko uburyo bwa mbere twaburebye. Uburyo bwa kabiri rero murareba kaka antena karangiritse cyane kavuyeho kugasubiza n'ubundi ntabwo karafata neza, niyo mpamvu tugakoresha ubundi buryo bwa kabiri. So uko bisanzwe rero reka murebe uko simukadi iri gukora nangwa itari gukora. Uko mureba rero iri kwandika no service. Kubera iki? Kuko antena ntabwo ihuye neza, yaracitse. So tuyikuyeho kuko tugakoresha ubundi buryo bwa kabiri, uburyo bw'ibanga butazwi na benshi ariko bwiza cyane, uburyo bukora no gusumba kuba washyiraho ka antena, kugira ngo ubwo buryo rero aribwo dukoreshe kuri iyi nshuro ya kabiri. Wibuke ko iherezo yanze burundu inshuro zose zakoreshwe nangwa se method zose. Dukuraho network IC cyangwa se tukayishyira ku bushyuhe bwa blower nangwa kando nangwa hotband. So ubu buryo rero tugiye gukora mu network ni uburyo bwiza cyane. Iri ni isinga mfashe, isinga gafite udusinga nyine tworoshye dutoya tw'imbere. Bakareba uko kameze. Tugiye kukunga rero, niko babyita ngo ni ukunga, dukoresheje hotgun ndetse steering elon ndetse na steering wire. Akenshi muzamu twihanganira ku mazina y'ibintu bitewe n'icyongereza, bimwe mu kinyarwanda bikaba bitazwi amazina. So aho ni kuri GCM kandi ni kuri ground, niho tugiye guhuriza ririya singa. Yitegereze neza, studio rirafashe. So n'irindi naryo tugiye kurisudiraho, ushobora kurisudirira aho ngaho cyangwa se ukarifatisha ruguru nkuko tugiye kubibereka n'ubundi. Ndagira ngo tuze kurifatisha ruguru kugira ngo bibe bikozwe mu buryo bwuzuye, kuko hari igihe na buriya budodo bushobora kuba bwarapfuye noneho isinga kuriya ikambuka hakurya, ubwo network igiye gusohoka direct kirinyura muri za kontinensingi. Yitegereze neza uko gasinga tugiye kugashyiraho kugira ngo wabibonye. Niba ufite telefone hafi yawe ifungure ubyitegereze ubihuje n'iyi video, urahita ubona uko twashyizeho iryo singa. So iryo singa uko rimeze ushobora guhita ukazinga neza ukakegeza aho ngaho, noneho ugashyira muri telefone utiriwe urisohora. Ariko hari telefone bidakunda ugasanga aho kugasesekeramo hagati habuze, niho rero duhita dukoresha kurica uku nguku. Iyo urangije kurica rero ndagira ngo witegereze neza ibintu tugiye gukora. Birebera kure wabona nta kigenda, wabona bitaraba bimeze neza, ariko nyuma yaho nta nubwo uraza kumenya uko byagenze. So tura dusinga tubiri rero turatunyuza muri ya myenge ya antena cyangwa se antena ya network. Noneho reka dufunge telefone yacu twereke uko tubikora kandi mu buryo bwiza. Murareba rero twa dusinga ngutu twari gutse inyuma. Ntabwo rero umukiro yimuhereza kuriya murareba nta n'umwe wayemera ahubwo yaguseka. So ubusinga tugiye kubuhuza, niturangiza kubuhuza turabusudirira hariya network antena yari iri ibyo twakwiye kuko yangiritse. Ubwo utungutwo nitwo duhagarariye antena ya network kuko ibyo twamaze kuyikuraho, tugiye kudusudirira aha ngaho ku
kubisudiraho mu buryo bwiza bufite isuku nyine ku buryo bitabangamira. Kandi ubonye byamubangamira nibyo nakubwiye ngo buriya businga kuriya ntabwo wirirwa ugaca, ahubwo urakaziringa neza kakaba akaviringo noneho ukagacomekeramo imbere muri telefone harya hafi na GCM na ground, mbese kakabamo imbere ntigasohoke hanze. Nubwo muri telefone zimwe na zimwe umuntu ajya aburaho yakagobeka, ariko ibonye aho ukagobeka ukagobekamo imbere ntiwirirwa ugasohora. So kugira ngo tugasudireho muri kubireba, karibuze gufata neza ugire ngo byararemanywe. Kandi ubwo buryo ntubusuzugure kuko burakomeye cyane. Telefone wakoresheje ubu buryo ikabura rezo, ntukiri wongera kugerageza uyikora, iba yakunaniye kuko iyo niyo last method iheruka. Gusa indi yikurikira wenda ya bimwe niriya yo gukuraho network ice ugashyiraho ibi network ice, rero usanga ntazi hari akenshi na kenshi. Noneho ugasanga bavuga kubwiyo yananiranye burundu kubitewe n'uko spare zayo zitari kuboneka. So gasinga murabona twagasudiriyeho neza, witegereje no muri kamera ntabwo wapfa kumenya ko gahari. So maze kugasudiraho neza gutya, ushaka iriya network antena ushobora kuyongeraho mu buryo bw'umurimbo ugahita iseseka ukayongeraho inyuma, ugafatisha guru iyo ariyo yose supaguru. Ariko ibyiza ni uko utakirirwa ugashyiraho ukabireka kuriya kuko turareba nta n'icyo bitwaye. Urareba nta nubwo wamenya ko karimo. Iyo bikoze neza bifite umwanya uhagije ushobora kugashyiraho neza, n'ubireba akagira ngo ni nk'akantu k'agashushanyo washyizeho keza ku buryo bitapfa kumubangamira. So reka twatsi telefone kuko turebe ubu buryo ushobora gutuma telefone ibona rezo. Navuye ko ifata rezo kuruta ubundi buryo bwose. Ko wibuke twafashe agasinga tukungira imbere kuri network, network iri kuza iri direct kubanza kunyura muri bwa components na bwa resiste bumwe na bumwe. So iri gusacinga, reka tuyirindire. Murareba rezo yamaze kuboneka kandi iri furu niba mwabyitegereje neza. So iyi methode ni nziza kandi ni ingenzi, ubisobanukiwe nizeye ko nta telefone ntoya n'imwe izongera kukunanira ku kibazo cya rezo. Murakoze cyane.